Ejo? Ejo ko dufitanye inama na minister. Kudusanga Marriott. Shatu tuhava, twa dufite gahunda yo kugera ku rwesero. Oh. Ngubi woni muganga nti urese muganga ngo nabandi barwa bifite barembyo akita Hi guys, rekalizire ko mumeze neza kandi niba mutameriwe neza ibintu biraza kugenda neza hamwe n'Imana. So niba rugambere ugiye kubana natwe, hit that subscribe button kandi niba urusanganywe natwe ahangaha, welcome back. Urabibona rero iyo ndi njyenyine, it's all about prank. Nihangane prank agiye kwinjira muri toilette kubera ko njye uyu munsi ngiye gupranking a Judy. Buriya se ni prank, I don't know. Kind of prank. Ndaza go pretending. Ako hari umuntu uri kumpamagara kuri telefone, and then ibyo ndibuze kumusubiza muraza kuba mubyumva ndashaka kureba reaction za Juliet. Mbaye ndi kuvugana n'umuntu nkamubeshya, ndashaka kureba ukuntu Julie ari buze rero kuza kubyitwaramo, nimba ari buze kuba royal atari buze kugira gutuma umuntu yamenya ko nari ndi kumubeshya. Nibyo nshaka kureba, ibintu byose muri buze kugenda mubana natwe. Ambabarire gusa ambere royal, sino ndamukubita. Hit that subscribe button, let's go. Hello. Hello. Oui. Hello. Hey. Makuru ni menshi, Sheri wangabanyirije gato yashaje. Oya, ni Julie twari turi kumwe nta kibazo wambwiye. Eh, twari twasohotse, twari twagiye Marriott. Turi Marriott, niyo mpamvu mva twinshi. Sha ibiganiro twa twarafashe ta akavuga kanse gatoyi niyo mpamvu tutari tucya uploading. Wari warabibuze? Sha twe twaragiye Dubai, ntago narebye post zanjye. Eh, nka tibiti nyine yasize umwana, ariko umwana amaze gukura. Kitonze Dubai ahagana he? Twe twagiye Dubai nyine. Dubai eh, umwana ni mukuru, umwaka ni n'amezi, urumva na yaramusize, yari umutantine yamusigiye. Twazindukiye Mario, oya ntabwo ari ukwazindukiye, urumva twe dufite no kuuploading ikiganiro twakoze ejo, kandi Mario ati niho twuploadingira. Eh,
sha nubundi sanswe nzinduka urumva ndazinduka nkahita mbanza guca muri gym hafi yo muri eh ndazindu ntasinzi cyabaye yarasitaye yarahagurutse arasita niyo mpamvu yaravuze cyane nibyo nari kukubwira ndazinduka nkabanza ngaca muri gym urumva sinasiba gym mba numva merewe nabi kabisa nkorera gym hafi yo mu rugo nta kibazo kuko urumva ni iminota ingahe nkagenda nkagaruka nkitegura ushaka kudusanga Marriott Chatu tu hava, tu kudufte gahunda yo kujya ku rwesero. Oh. Eh? Oya we twagufatira undi munsi nta kibazo. Oya nago umunsi wanjye uri busy nuko utari wabimbwiye ngo mbisegure urumva mbana na panzi umunsi wanjye kugomba kugenda nago nashiramo ibindi bintu. Nari ndi kunywa amazi. Amazi ntabi nsha ntabindi bintu ntogira ngo nkwe iki bintu by'isuka ariko natanye nabyo koko kubera turi mu kugabanya ibiro nta mva amazi tu nibiboga amafrito hapi kabisa ku rwesero ubu bibaye sangahera urumva imodoka twari twayajyanye kuyogesha man stop it yari iri ku kinamba oya nta sha wikigora pe wikigora ira turahagera nta kibazo iri mu kinamba ntari ari kuganira n'undi ntago ari twebwe yitayo uya ego asigaye atuye rebero Can't you behave? Ah, ah. Was getting ready to stop it. My look as I said, John, you have been. Did you move on the tongue? I said, I'm a new gift. Now go on, one day, where is our home? Miss the bridge of Western. What was it? They saw an arm, 22. Come on to talk on. Jessica, easy. Arongeye mba ntongere wisha oya yari katitse sinzi nayigeze ngo ubwo wamayini taragushiranya nange kuguhamagara twe tuba twaguzanye limited Eh nibyo nandi kukubwira ati turagenda mu kanya dufite urumva ngiye kuva hangaha ngiye mu kinamba ndagaruka mfate Julie tutadukomeza ku rwesero ejo ko dufitanye inama na minister Umbarikanze ndaguhamagara mu kanya. Ayiboyiboyiboyi. Ni ministre y'ibiryo ariko. Ase Judy, we have to set standard. Standard ku buryo bwo ngo uje mufite inama na ministre. Yo kwiga kubikiza. Kwirebe, mara njye n'ukaneza abantu kujya kwitegera bisi Remera. Azagira umuntu uzakubitorera we ni muri bisi.
Guys, I'm going to call Juliet at Tamberi Chuti. I said, I'm going to go to the Kubitas. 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 I'm No, no, I'm not going to put up with your foot. I want to rush. This is not a shit. Yeah, go for Kamaz. How are you? Mr. As in, like, to this shukura, you know, intro to Kaikore, Muri Toilette, Tuna Bianga, Nisha. Abantu mwabonye twakoreye muri toilette nyine nagira ngo atamfata. Muri toilette kubera iki banze kwihanganisha? Ko iki banje kwihanga? Hari prank kugeze gukorera muri toilette. Tuyibuka ya mbere. Mwese ngo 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 mamwe buzinga ho mukorera ngo mbere yuko ngo mujye gukora ngo ikiganiro ngo muri toilette. Kubera siki kuvujya muri toilette? Ngo banza wewe. Ko umuntu nwase tuvugisha ko ujyana. Iyo ugiye ku toilette ujyana ibice byo hasi gusa nago umuntu mwotwara mujye munyiza menshi. Rero naye ndi kuvuga nagira ngo urabona hari ukuntu ufite icuti kandi hari ibintu runaka nyine utakagombye ku. Yai boreka. Ariko mbonye ko wandaburiza. Wandaburiza. Niyo buri mama rewa umwana ntago besha ibintu ngo nihanga. Cyo kuzabende da wa sabimwe since gukintu nakora cyo nyine no kuguhunga ukabesha dahari. Eh Jesus ngirebero. Ako ya watwe neza. Natuye neza sibyo. Nuko wabeshya ariko wari nyine na cyitegeza ko ari umuntu uri kuvugana nawe. Nari bi watwe neza. Eh Jesus rebe. Marriott, no, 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 I'm not going to be able to get a camera. Yeah, niba ufite inshuti meze gutyo ukayishyigikira. Mukubeshya urumva ko uri umufatanya cyane. Bakanaguhamagara isunyibutsa hari umu kwagageze kubeshya twiga mu university ari ikibongo. Ndumva namusuhuza ariko ari abicanguka ariko sindi buvuga izina ryiwe. Ariko sine gutoye story. Ngira no. Arangije aratubwira arafite ikigabo ngo tugiye kubeshya ngo ari kwa muganga ari mu bitaro. Sawa. Njewe mbambaye muganga. Urumva harandi na twabanaga umwe ngo numunyeshuri bigana wa muzanye urumva undi yarekira simbyibuka neza ariko nge ndibuka rore yanjye muvandimwe turahamagaye ubwo uwo munyeshuri niwe uhamagaye nde uwo mutimpi ti yarwoye arembye ngo yaguye igihumure niba ari igifungo niba ari ibiki ngo ari ku kibazo ngo mituweli yiwe yabuze ngo kandi ngo agomba kwishyura nyine privé samples mwashakaga n'amafaranga none se umvaga twa turi kubeshya n'isko yashaka yari amubwiye ansure gukora nuzama amoperasiyo yose ariko byibura twishyuye na consultation n'ibiki ati ati ni mu muganga uri kumukurikirana muganga ama muganga turi nditabye ko mara hamze god uretse ko ikintu kibabaje ndaza kukigeraho Data of dialogue, my friend. Okay.
Mufugana mukana. Icho gihe wigaga iki? Nigaga economy. Yeah. Ya mufugana muganga hano ku bitaro by'Ikibungo. Undambwiye ati se umuntu afite ikibazo kiye ndambwiye ati ni gifu ariko yaje ku gihumure ibiki n'ibiki ntibanza arimo n'inzara ati mitambwiye ati se noneho mitweri wirihe ko twabuze ntabwishingizi afite tujye kumuvura samples undi ngo yangoma yamuretse none senga bubana ngo nakundwa ngo basha kugera ngo mwabihanganira niyo mukamuvura ngo yamara koroherwa akavugana mitiweri ndambwiye ati byo ntabwo bishoboka nabe yishuye basi consultation kuko niko yari yambwiye nuko ngo ngiye navugaga ndi mu matwi aha ngo ngo sawa nta kibazo ngo hashize umwanya ngo sawa nta kibazo nzaje ndebe icyo mbikora hashize iminota 30 nongera kumuhamagara ubwo niwe wari uri kunshuka ati mpamagara yatinze namamagara atambwira ngo wiwe ni muganga nti urese muganga ngo nabandi barwaye ifite barembyo wakita muganga ngo uvuze gute arambwira ngo uwo mukobwa ngo tubaje imyaka myinshi ndamuzi ngo nta bandi barwaye ifite wakitaho ndamubwira ni oke ubwo niyo ni nta kibazo ubwo byari ubufasha ngo oya ngo nta bufasha dukeneye ngo miwore ngo napfa ndaza kumutwara hashize iminsi rero barabonana yaje arambwira ati ariko nshaka kumenya muganga yaje kudukumusura tumenyereke muganga muri aba ninde muganga bari baziranye nibwo nahise avuga ati mu buzima nta diri ushobora kugeramo yo kubeshya niyo nshakiye ndakuta I know Jesus So guys, nuko nguko aga short story kanje kagenze inako ke kagenze naje ibyo napanze ngira ngo mwabibonye ko byagenze nkuko twabitekerezaga tugitangira twizere ko muri buze ku kintu nabiketse kare nga prank ago ari kubikeka kandi telefone yasonye ubyumva Reba nuko twicaye byonyine ntago biri setinze amacupa ku meza nuko nari meze nizera kindaga So guys, nero niba ugerageje kurangiza kino kiganiro urakoze cyane ubitwandikire muri comment niba kandi ukirangije utarakora subscribe hit that subscribe button ubundi dukomezanye 5 kwa 5 ikindi kintu ushaka ko tuzaganiraho muri comment Julie wakoze nzo ngo uyu munsi ushaka ko tuzaganiraho twakora ikiganiro cyacu watch plus 250 muze muhagane ahantu harahindutse twakoze innovation Was the teacher of the innovation? Never. Sorry. For Sharuka. Ciao!